Ibiciba hiro kardinari umushumba wacu mukaba n'umuyobozi wa diocese ya Kibungo nyakubahwa madame umuyobozi w'intara yacu y'amajyaruguru bashyitsi bahire bavandimwe bakristu ndagira ngo munyemerere mbereke abashyitsi twifatanyije muri ibi byishimo abashyitsi turi kumwe turababereka mu bice nka bitatu munyemerere mbanze mbereke abatumirwa bacu mu nzego za kiliziya atwemerere tumusabe nyir'icyubahiro tuhane kardinali Kambanda umushumba wacu agejuru aturamutse twakire umushumba wacu n'amashyi n'impundu twishime kandi ko turi kumwe na vikeri jenerali igisonga cy'umwepiskopi nawe tumuramutse turi kumwe kandi n'umujyanama w'umwepiskopi muri aka karere k'icyenerabushyo ka Buriza Bumbogo nawe tumwishimire abasaseridoti mbisegureho ngaruke kuri uru ruhande mbereke Musenyeri Andrea nawe yaturamutse hanyuma kugira ngo ntaza gutinda muri protokole ntitwumve neza ubutumwa bwatugenewe uyu munsi twateganyirijwe ndagira ngo mbasabe abasaseridoti bose mugejuru turamutse abakristu ngo bananyemerere abihaye imana turi kumwe hano natwe turamutse iyi mbaga y'imana cyubahiro kardinali mushumba wacu nyakubahwa madame umuyobozi w'intara yacu y'amajyaruguru ndagira ngo munyemerere mbereke abashyitsi turi kumwe mu nzego bwite za leta atwemerere madame umuyobozi w'intara yacu y'amajyaruguru agejuru aturamutse munyemerere turamutse kandi umuyobozi w'akarere kacu ka Gakenke ntabwo yaje wenyine yazanye na nyobozi y'akarere munyemerere n'umukozi ushinzwe umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu nawe tumwifurize ikaze twicaye hano dutuje nuko turi kumwe n'abashinzwe umutekano yaba ku karere ndetse no ku murenge ndagira ngo anyemerere ukuriye ingabo mu karere nawe tumuramutse n'ukuriye polisi muri iyi fase yacu mu mirenge yacu nawe turamwishimiye tumuramutse turi kumwe kandi n'abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge Ruri ndetse na Coco by'umwihariko paruwase zacu ari Ruri ndetse na Munanira zikoramo nabo ndabasaba habanze uwa Ruri hanyuma twakire n'uwa Coco igice
igice cya gatatu cy'abatumirwa nifuzaga ko mwanyemerera abanye kuba nkabereka n'abafatanyabikorwa ni ukuvuga abikorera ndetse n'ibigo binyuranye byaba ibiherereye muri aka karere kacu murenge wacu ndetse no mu ntara yacu turagira ngo twemerere nyakubahwa Sina Gerard na madame nabo baturamutse ye ntabwo kandi twakwibagirwa mu bigo ko dufite n'ishuri rikuru ry'ubuzima rirera abaforomo n'ababyaza yobowe na nyiricyubahiro ariko akaba dufite vice chancellor padiri turagira ngo twemerere aturamutse by'umwihariko turi kumwe kandi n'ibitaro bya Ruri aba bihagarariye nabo turabaramukije twihuse ama centre de santé ndetse n'ibigo by'amashuri munyemerere abo mvuga munyarutse kugira ngo rya jambo dutegereje ry'abakuru tuze kuritega amatwi dukomeze turi kumwe kandi n'amakoperative y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro kuko muri aka gace kacu twagize amahirwe yo kugira ubwo bukungu kamere Imana yaduhaye turi kumwe na Komekaji murakoze Ruri Mining Eprocomi Afrimeco MM Gakenke Spec na DRN kubera ko mbivuze nihuta buriya hari abaza kuturamutsa nyuma turi kumwe kandi n'ibigo bitunganya umusaruro w'igihingwa cya kawa kuko muri aka gace kacu twagize amahirwe icyo gihingwa turakeza ababa baje bahagarariye dukunde kawa nabo turabaramukije abahagarariye Muhondo Kofi niba bari hafi nabo turabishimiye hari na Choko Kofi abakunda kawa ba Choko hari kandi uruganda ruri hano hepfo Kabira Kofi niba nawe bahari turabishimiye mu bandi bashyitsi nifuza gusorezaho n'abatumye duteranira hano birumvikana abakristu ba paruwase Ruri muri rusange ariko by'umwihariko abakristu b'i paruwase nshya imaze kuvuka nari ngiye kuvuga ngo bahaguruke tubaramutse ariko umenya hari araba bose abaturanyi mu mbibi z'i paruwase Ruri rwa Nkuba Munyana Muhondo Rurindo mwese mwumve ko tubishimiye kuba mwaje kwifatanya natwe ntabwo twibagiwe kandi n'abakristu b'abaturanyi baturutse i Nyamirambo abapadiri bacu niho bakoreraga ubutumwa nabo bagejuru tubishimire nyiricyubahiro kardinali mushumba wacu nyakubahwa madame umuyobozi w'intara yacu y'amajyaruguru